Nyine ikintu ndi kubabaza, ntajya ndarana mwirukankana imbwa. Mwebwe abaturage mwantoye mwicaye muryamye, muzaba turyamye, turi kugona, dusuragura byose. Nuko ibyo ngibyo nzabihembwe nande? Abaturage rero b'umudugudu wa Jijisha, icyo mbakundira muritabira. Noneho si isuku muhagazeho. Ariko hari murara muniba sha, nkawe iyo myenda wambaye umuyobozi atarayambaye, wumva nta bwoba ufite? Iyo wifashe ukaza mu nama Ariko se ukambara gutyo, njyewe ntambaye gutyo, wumva Mudugudu, nta reka bwoba? nkubaze ikibazo cye. Kimbaze. Nimba mwigisha isuku, mukigisha ibigendanye n'imibereho myiza, uba uzi ko amafaranga dukorera tuyajugunya? Turayabika tukisukura, tugasa neza. Ko umuntu ntakabigisha isuku ngo nimurangiza munasirimuke murenze. Mujye Cyane. mugera aho Mbese wowe ko mugarukira. uvuye guhinga, njye nkaba nari ngiye gusenga, urumva twaba twambaye iki? Mbese kujya gusenga bikwemerera kugenda wambaye? Ubundi se ubu wari kumbona ko namfatiranye? Wanga gukamiza uragiye. Sinakubwiye ngo niyubakire amanegeka se, warangiza ukanga ko Nicyo ndi kuzira se. ushyira mene hariya? Nicyo ndi kuzira. Wari uzi ko abazi ubwenge bamenye. None ubwo ngubwo we ayakura he? None wakwibajije. Wiba abaturage. Niba abaturage se, ni ukuvuga ko mu mudugudu hatarimo nkarusha amafaranga mudugudu? None se tumaze neza. Oya, iki kibazo ariko ndaza kukigaho menye Nta ibyawe. kundi kukigaho usibye kugira kwa kundi. Kwa kundi. Ya tuwarete nkayihinduramo chambrette. Ariko we, tuzahindure mudugudu, ko tubona mudugudu wacu hatangiye hajya no gusikoringa. Ariko reka Babyita ngo? Kamanze ngubaze. Ijwi rimwe wampaye, wumva yuko ari ryo rizatuma ntayobora? Uzarire. None mbwiye abaturage nk'ijana se, ntabwo Ugira ngo waba iyo utaza utakaye? ntabwo mba naratowe. Mu mudugudu wacu wajijisha nkuyemo nk'ijana, ntabwo wahomba. Mbese muyobozi, urabona twari twitabiriye turi benshi, ariko hagati aho ngaho nakunyuze mu ijambo ngo urabona umuntu aba ashaka gutakarira n'utwatsi tw'inka. Urabona amasaha arimo arakura, warasa ku ntego. Ariko uko wakambara kose ntabwo uzandusha indasha. Rakisa ku ntego musaza, njyewe nigere gusenga. Gira vuba nigere gusenga. Mwese muzehe, ndabona ari weho muntu urimo mukuru. Harya ngo ikibazo gisigaye kiri mu mudugudu ni iki? Ikibazo kiri mu mudugudu ni imbwa zisigaye zirara zihamagara izazo. N'umuyobozi wakareba ukuntu bikemura, byibura ukajya urara uzirukanka. Nirukankana imbwa, ngo nzaba mbaye imbwa ya kangahe? Oya, uzirukanka n'imbwa wowe. Baba bakirukanka neza. Icyo yari ashatse kuvuga. Zirara zihamagara izazo bukarinda buke. Ukarinda buke. Kandi icyo ni ikibazo kitubangamiye nko mu mudugudu wacu. Ah, ubwo biransaba gukaza iki? Gukaza irondo. Wowe kaza ibirenge, wenda irondo uryihorere. Ryari njye nkaza ibirenge? Ushaka ukaza ibirenge, ukabishyiramo n'imigozi ubikaze. Kandi ugomba kwifatanya kujya urara uzirukankana, utagira ngo tuzagufasha. Nyine ikintu ndi kubabaza, nzajya ndarana mwirukankana imbwa. Mwebwe abaturage mwantoye mwicaye muryamye, muzaba Turyamye, turi kugona, dusuragura byose. Nuko ibyo ngibyo nzabihembwe nande? Nzabihemberwa nande? Ntiwavuze ko twaguhaye amajwi? Amajwi yacu avuyeho ntacyo bimaze, byikorane nyine. Ntibyemeza akazi. Byikorane. Mbega mu mudugudu ndagowe. Jijisha, uraho muyobo, uraho. Ndahase wa muntu w'abaturage banjye Uraho. baranyorohera. Uraho. Menya ndikuziriye da. Ngeze shaka. Ese abo none ibi ni ibiki yagetseho ra? Ngeze shaka, aka ni ka gahungu kanjye turazanye. Ndavuga nti ngize n'ishaba, ndavuga nari nakerewe ariko umwanya w'ibibazo se ntabwo murawugeraho? Oya. Iki kibazo kinjengeye. Ntaco. Oya, ibibazo mugombe muwugere uko turagifite. Bose rero ngize ishaba, niho nari nje kurega dorari hano. Ndari ndi kurega dore uyu murozi, dore uyu. Uyu murozi Abivuga. rwose. Uyu ni umurozi. Rwose. Aratuzengereje. Gakukuba ni gakukuba, yaranjengeye. Aratuzengereje rwose, araradiha birenze no kudiha. Birenze kudiha. Nta mwanya. Yakuroze. Yego ko. Eh. Ni ibibazo. Ubwo rero muri makeya reka musobanure byagenze. Urabona wa murima wanjye uri mu rugundi? Yego. Ntubure? Mu rugo. Hari harimo ibishyimbo, harimo ibigori, imyumbati. Hari Nibura urupira wenda rwiza cyane. urabizi wenda muri cya gihembwe cyari Amasaka. cyashize, atari mu kirina. Byibura wenda igiti kimwe nagisaruraga indiba 3. Ejo bundi umugore w'iwanjye akavuga ati reka njye gushaka kumbari, ageze uko yakawute, uko yakawute asanga ni kumeza. Nase naguciye mu ijambo, uyu nguyu niwe wakurogeye. Niwe uyu ni umurozi, ni umurozi, ni umurozi. Urashingira W'igikenye. Ibimenyetso birahari. Ubu ngubu nta maso ntaguha, reba iyi myenda yambaye. Naba nagendanaga Reba iyi myenda yambaye. Ahubwo ntiwabona Reba afite mani ibirozi, umuco batabibateye. Hari undi muntu wambaye gutya muri uyu mudugudu? We, nanjye ibyo nabivuga. Hari ahantu akora se? Ni Hari ahantu gute akora? usibye kuba wenda murushinda, ariko noneho ni gute andusha kwambara? Yaranjegeye. Icyo kibazo nanjye nabuze ikibazo. Nari ngigusobanurira. Oya, ni umurozi. Nari ngigusobanurira aha bado. Reba, sinabivuze. Rero tugiye kukwiga. Ni uko mwitaho Noneho cyane. ubu urabona ni uko nari ngigusobanurira. Umva, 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 we muzehe, hagarara hano, hagarara hano, ntagucike. Ntagucike. Ngaho komeza. Reba muyobozi, nari ngigusobanurira. Reba ejo bundi ya mvura y'amahindu yaguye ikagenda ikwishyura, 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 ikwishyura ibintu byose. Imvura y'amasumo. Muwanye ngizo. Ntihagere se? Reka da, izuba ryaracanye. Uziko duhana imbere ataragura hariya narezaga hari umuntu wandusha iri koti. Irayitangiye. None se muwiraha? Yamaye imizigo ateye. Genda urebe sha myaka afite, genda urebe. Ibyo bintu Wagira ngo arasukamo amazi, amata. muri kuvuga ari byo? Si nguyu se? Si ntabwo ari we, kuko umuntu Ese weho ibyo wakuvugaho bimeze bite? Ariko se ko twahoze mu nama, nkajya kubona abasazi baje mu nama? Baje no gutukana. Nese abasaba Arimutse ejo ubu bundi. se uyu we si Ejo bundi narataragera inane. Ubu jya sha, jya kuza. Weho Ducika abahinzi, ntabwo ducika. Reka mbanze nshake. Ni gute imvura igwa mu murima wawe, mu w'abandi ntigwe? Njye ndi Imana cyangwa ndi ikirere? Jya kubibaza ikirere, ntacyo ubona. Utangiye no kwihagararaho se? Sorinda hejuru. Oya, niba utangiye kwihagararaho, twebwe turaguhagararaho. Ushaka umutumba cyangwa ushaka iki? Oya, reka manze. Imvura igwa mu nguyu nguyu muko ntihagere. None se kamanze nkubaze, abandi mwegeranye imvura igeramo? Cyane. Ndakubwira nti n'ubu ngubu ngiye no gusuhuka pe, kuko ni aho kugira ngo agume hano ngenda mwimuka ngenda. Oya. Ntabwo ngiye kwimuka. Niwo cyane, mwanzuro. ariko ndimuka. Ntabwo biri buku. Cyangwa se ari we wimuka kuko Ase mudugu. narasengereye. Mudugu wabe ye. Ariko se mudugu, abantu bazajya baza basaze nawe Oya sha, reka turaje turebe. Oya, wa Ubwo si izo ngingo Nawe zifite rero. turebe ubusazi bwawe. Oya, wese njye naguhaye urugero. Akorana n'imyuka y'ikuzimu. Mbwira, uyu mucyo yaba awukura hehe? Mu kanya ahubwo. Karori kubizi. Nimumufashe, Karori turamubura. kubizi. Aho dukura nta kindi kintu kidutunze. Ni ugushakisha. Ubuhinzi. Tugashakira hehe? Mu buhinzi. Karori urabizi. Ese inka yawe wambwiraga ko ihaka yaje kubyara? Ibyara baseka harenzeho amezi 6. Ubwo Usanga bari kumwerera. yabaye. Harya kuva aje hashize imyaka ingana? Uyu? Ubu ugeze mu mudugudu wanjye hashize imyaka ingana? Sinjya nyibara, ntabwo namenya imyaka Nanjye Umva, ntacyo nzi, ni ibiri. mu gitabo wambaye. Ni 2. Imyaka 2. 2 n'amezi 4. Yenda byibuka aza kugura hariya kwa Donatile. Ntabwo nakwita ku by'umwanzi, njyewe ntabwo nakwita ku by'umwanzi. Reka maze nkubwire muzehe Karori, nawe ufashe iki kibazo, nakubwiye ko ari we umuntu ukuze hano. Nimudufashe. Ariko niba ngombwa turahamagara n'izindi nzego. Oya, niko bimeze. Ariko uri kubona uri buze kumugeza ku murenge cyangwa tumushakire undi? Mbese ndajya kumugenza? Ndajya kumuje. Nahamwe n'icyenda. Tubanze. Nahamwe n'icyenda. Babure. Ikihe cyaha? Cyo kureba ibintu biri kukureba. Ibinyabwoya biri kukugendaho. Ibi bintu Kandi bavuga ni uguhabwa. Ibi bintu wari ubijyanye nibyo wava ujyanye gusenga. Tayi wowe. Rero muzehe Karori, fasha kino kintu. Sha, mundenganure sha. Bose. Ukuntu tugiye kubigenza rero, niba koko imvura igwa mu k'uyu mugabo, igere mu k'uwo mugabo. Ese ruca utarengeye, ntundengere. Turareba niba koko iyo mvura ushobora kuba uyihagarika uti nturenga, ambuka wongere ugwe hariya, ariko aha ntuhagwe. Kuki? Turabanza turebe imyuka mibi ikorana. Arayifite myinshi cyane. Arayifite. Duhereye mu birenge. None teka mandemo. Turamenya. Utaraza ku kibazo kitari cyarakabaye. Mu gihe tukusiye turi ba sogokuruza. Umwe agomba kubiri cyo kureka abazubwira ubu ngubu uko bigenda kose, urubyaro rwe ikimukomoko cyose agiye kugenda acaho yuzaho umuriro n'inkuba. Oya. Ndemera amata. Kwihanira kandi kwihanira ntabwo. Aya mudugudu arabikora. Ndakwereka kuntu. Mudugudu arabikora. Mbese ubu abana banjye ko bagiye gukunga Ndakwereka kuntu. Reka tubikemure gutya. Tugiye kureba uko uwo murima w'aba bagabo, turebe uko ikibazo kimeze. Nibiba ngombwa turafata umurima wawe ugwamo imvura tuwuhereze uyu ruhe Dominique. Mbese nzajya njya gusenga umurima wanjye ntihazamo umugisha? Reka twumvikane, ntabwo umuturage wacu agira intuza agomba kutasarura we kukimukiye kwanga ko uzasarura. Mwese njye ko nsenga. Oya, ufite fitina sha. Noneho urumva urabona n'isarura riratangira ndetse harya ngo yahinze wumve ko hari Ko afitemo ibiryo ra? Icyo tuhageze, ikigori byibura cyahetse bikeya 16. Ibigori Turafata umurima wawe. Yarazamutse. Weho wajyaga uneza ukanyohereza no mu gaseke. Hari umuntu nta. Oya, umva. Umwanzuro tugiye kuwufata, urumva, twebwe tugiye gufata uwo murima, urumva, none uwo murima twebwe turawuha ndepfuye urugo. Nibyo. Urumva? N'ibirimo. Noneho n'ibirimo. N'ibirimo. None turangiza kugira ngo n'undi bimubere isomo, uyu tumuce mu mudugudu wacu. Ubwo uri kumva noneho ukuntu gahunda zimeze, ngiye guhamagara undi munyerondo aze amutware, bamujyane ku murenge. Icyo kibazo niho tugomba kugikemurira, ntabwo rwamugezeyo wenyine, hariyo yacyegera no mu nzu. Ariko mubaze ko ariko arabihakana gute ko ibimenyetso bigaragara? Nawe turajya. Ibimenyetso ko Barakujyana. Burangirira. Barakujyana sha. Itagwa mu murima wa Dominique ntibyatuma atanagera ku murenge. Atagera no ku murenge. Reka. Kandi bajya bavuga ko agenda no ku nkuba. Reka mpamagare undi munyerondo. Niko icyo kibazo. Baradufashe. Ahubwo reka mpamve ngo tukiri aho bagutuje nawe wagutuje nawe nanakubwiye ngo ntuzongere kujya uvuga mu nama utansabye agahunda. Ahubwo uwo mwanzuro dufashe urakunyuze se? Impundi nyamiyaga. Biriya bigori natwe tubisarura. Muvugije impundu rwose. Ariko tukiri aho. Ariko uba n'umutangabuhamya. Kandi ibimenyetso ndabifite, ajya araradiye ku ngo z'abantu. Hari ibintu ushaka ku cyangwa nizo zambwa mwahoze mu watureke. Umukuru arumva. None reka manze wumvire Karoli. Yego, ndakumva. Nubwo tugiye kubikora gutya ke yuko hari n'akantu Ntacyo ndenda cyane isambu nemere nyitanga shana. Nanumvishe ngo ntuzagire amana yafunuye shana. Ntacyo bambwira shaka bavana umwanzi hano, vanza umwanzi. Reka mpamagare. Ubu ndarenganye mbuze n'umuntu ndenganye. Kurengana iki kuri umujura hano utakuri umujura uri umuntu. Banguka. Ingegera do ubumwe ubu nabutwara. Nyine rero munyerundo. Hagarara. Fatira icyo gisambo. Fatira icyo gisambo. Iki gisambo urumva nakora ngo gisambo. Umurozi ruharwa. Umurozi. Keba nayo urumva. Reka bajye kumfunga umenye ko ufunga atari bufunga. Ziba. Ninza tuzasa. Uzakoreshe ngo n'ahantu bagufungira. Ndabategeka n'imfunguzo bazijugunye. Noneho biriya byana byawe nabyo. Ndamite bica mu mudugudu wanjye. Nk'umuryango wawe. Ubundi kirere we. Reka baze yani bigize ngo umurozi. Sha nidusanga urusha mama ko. Nk'umuntu yaroze aracyahanitse mu giti. Tufungura tugiye kukujyana bari kugikereza. Amaguru atandukanye. Umurenge nk'ibyo ntabwo twebwe tuzajya twirwa tumushyigikiza. Reka nkubwire. Nta kuntu iriya sambu yacyo cyayigurisha cyangwa kigasigara no mu matongo kikabura n'ahantu kiri. Bayigurisha twebwe tugiye kugenda tujye mu rugo rwe, niho ni ukuvuga ngo tugire gute intuza tureta tuye ibyangombwa by'ubutaka. Aho munyage n'umugore uramufasha. Noneho cyakora ku rukobwa afite. Urwo rukobwa nirwo muri aho. Akira. Akira sha. Ntacyo. Noneho rero ntuzabe genda. Ubwo nanjye ngiye guhita ngenda mbe mbirikiye hariya mu rugo ngende udufaranga twasigaye ku nyine wegenda jyana esesi weho na Karoli na bajye kwa Budesiya. na Manyanga aho ngaho Kwa Nyirama. Najya no gusohoka. Aya n'ibitoki. Ubwo ni ukuvuga ngo tube turya ubu. We ugiye ujya kwa Nyiramana, hanyuma nimujyane n'uyu muhungu wanjye, mugende uko ari bane, murajya kugerayo nanjye ntanyuriza bugufi mpita mbasanga. Papa araba yaje. Abwira aho hari amacupa ye. Araba yaje. Atanu. Ndasanga mumaze kuba mwatatu sha nimunce nanjye numikirana nikinisha yaransize ku gasiyo kagwa ku. Oya, ahubwo reka ngewe reka umva, ahubwo reka tugereyo mubwire urusigaye rwose nta. Ngiye kugenda nzana 20,000 ndakora yaransize ku gahinga. Uzane n'ayahene. Agacupa. Turaryo. Ntabwo ntacyo. Turaryo ku kabari. Nibagire sha nibagire. Turaryo ku kabari. Ku kabari haba hari Ntabwo nta kibazo, yongeraho ibindi 5000. Harimo akantu Ariko gafatika nyine rwose. ugomba no kugira, ntabwo bivuze ngo birashirira mu nzoga gusa. Wowe baragupfunyikira. Nabyo tubivugane. Nyine urumva ikintu ndi kukubwira, mu rugo nasize umunyu ntawe. Umunyu. Ubundi Kandi urabizi umugore iyo Banza iyo ubare ko turi agiye guca. aba azi yuko ntabura n'uwasibye Banza ubare ko umuganda turi nkamuca guca. igihumbi. Banza ubare ko turi guca. Ubwo urazana 30 pa. Manze nguhaye umunyu. Urazana 30. Manze nguhaye. Urazana 30,000 kugira ngo aze. Ubaye urayafite noneho se wenda y'umunyu wenda ubu yampaye. Ungurije sha ungurije 1000 tugihereze muyobozi, ndayazanira rimwe Ndayabareba hano. Reba sha sha nagize neza muri uyu mudugudu nta muntu ujya ngira sha sha muyobozi sha urakoze cyo korora Naho ubundi urumva ngewe ubundi reka banze nkubwire waba kujya kubera ibibazo umusaza Karori nawe. Rero kiriya kibazo gikemuye neza. Oya, Karori ararya We ibitoki. abantu bameze nk'abo. Karori ararya ibitoki. Ndabeshya Karori. Ariko Karori n'ubundi we yari yanansuzugura arambwira ngo Oya, ararya ibitoki. ngo njye kurara nirukankana imbwa cyane. Nta kibazo mwebwe nimugende mugende hariya kwa Nyiramana nabahereje ngiye kugenda nzana 30,000. Simbizi neza ariko cya kigore nacyo ndapfa kugicurika ingutiya dore ko nabwo napfa gusaruza amazi. Bajya bakira ku mwego. Yazana sha umwanzagisha. Ureba no mu ikombenezo oya nako mu Oya ndabizi ni nkubu murabiriya bigutiya ntabwo wabura akantu. Mama yafite. Noneho rero Sumani muhungu wanjye jyana n'aba bantu nimujyane hanyuma mugende mumubwire ababahaye amacupa ndaje murebe kunyura ndacara mu gikari nta kibazo mumwe ngaho ndaje muzi ko mpfiriwe Dominiko nyine ndagukimbije da genda ku nota yanjye ya 32 akajya kuyazana asanga naranahagurisha. Hey, Jesus Christ of Nazareth.